Icyambere baravuga batutu dufaranga turaduterimira rwigute. Muhire Kevin muri promesse bagiranye. Umva ukuntu abantu basesa. Urumva? Mubanze muyateranya guru mwashaka. Cyangwa cyarutazamu cyakaka. Cyangwa muhinga cyaca. Rayon Sport reka bariyo duhera ho mutangaza agire Rayon Sport. Ubwo nabyo ni bisigisigiri nabyo ni twabura ku binyuramo. Ya Rayon Day. Ya Rayon Day. Ubwo twahera mu bisigisigiri ariko tutagiye mu bisigisigiri ya mukuru. Nubundi biragendana mukura turaza kuyijyaho ko nayo irashaka gutegura ibyayo harya wayigira inama ngo yite amahindura day ati bya mukura day ntubyemera urumva nakire kugita mukura day kareka ubwo rero Rayon Sport cyambere iravuga iti aya mafaranga avuye muri Rayon Day nukuyatera imirwi gute kivitemo ibibazo bitandukanye irabigenze ite abakinnyi barimo barajya kuri ofisi bagasanga zirafunze akambere yes abakozi nabonye harimo habaye makantu k'akaruhuko ariko iravuga iti bateguye Rayon Day ku buryo bukomeye barananiwe ejo nanabakandagiye kuri ofisi yari ifunze rwose ariko ubuyobozi bwavuze bati twebwe ubuyobozi turagaruka ntabwo ubuyobozi tuguma muri ibyo shampiyona yaje dufite dokima nyinshi zidutegereje n'ibyo gukemura urabishuza rega bose babahari icya mbere baravuga batutu dufaranga turadutera imirwi gute Muhire Kevin muri promesse bagiranye kuri miliyoni 20 yahawe Muhire Kevin agiye kongerwa izindi miliyoni 20 agasinya imyaka ibiri akongeraho undi mwaka umwe yari yabasinya umwaka umwe ku mafaranga yari ahari yahindi akanyenyeri kanyu uyu munsi ntagihindutse arabonana n'ubuyobozi rwose ashobora kongeraho undi mwaka umwe akaba umukinnyi w'imyaka ibiri nk'uko bari barabyemeje uko mutakumva indirimbo nange ngo indirimbo inama za ndayisaba mwamureke yafasha akagumana n'umwaka yafashe andi mukayashaka mukayongera n'ikindi cya rutahizamu ayo ngayo mukareka kuyajuguye Tewe Muhire Kevin n'umwana wanyu sibyo n'umwana wanyu naho iki uwo mwaka ni murana urangiza ngo urangire iki kimwihutisha iki kibihutisha ahubwo kibihutisha iyo myaka ibiri ejo bonye n'ikipe n'umuntu azagenda umva ukuntu abantu basesa urumva mubanze muyateranya guru mwashaka cyaka cyarutazamu cyakaka cyangwa umuhinga cyaca none se Muhire Kevin ko hari ari umwana wanyu nta yindi kipe mushaka nta yindi kipe mushaka ntabwo atsinda ibitego mukeneye utsinda ibitego utanga pasi zanyu maze none se murumva gukinira hagati mu kibuga aribyo bizahaza bizahaza Rayon Sport ko n'ubundi ifite abo mediateri benshi kandi kevaga bafite konti umwatakana waragurwa aragurwa iki se n'ubwo yagabanye wagize ngo miliyoni 20 si nyinshi nuzikura 20 muri 72 52 nukura madeni y'abandi bafitiye amasheke abagiye ubwo ni hahandi ubu utazategereza ibyo byataka byigenza by'ubuntu by'ubuntu by'abindi byiza bizabaza cyangwa ariko rero ni datwemeranye ko Muhire Kevin ari umukinnyi mwiza ariko ntabwo yamaze gusinya umwe nakumizura reka Faustinho iyo uri kubaka ikipe yawe ntabwo ugende ntabwo Muhire Kevin ari uzakinira cyane ariko ntabwo wubaka akakanya honyine ntabwo kukubwira ngo wubaka unarebye muri Faustin ese umwaka utaha nta kibazo rero ni da abutabaza kwishyura kutuma yangahe ejo nasoza buretse gato ntabwo ikipe uyitegura ngo seze imwe bose we ya ntawe banze tugusubize tubaze tubaze uretse mutangaza nahaguma agasoza sibyo umwaka utakaba gukiniye neza ntuzakenera kumuha miliyoni 50 nta kibazo cyo ko nawe uzabagura abakinnyi bake ko nawe nkubwira ngo Rayon Sport yakoze rukita mu mwaka y'abakinnyi benshi kandi basi imyaka ibiri kandi beza niba ngo rero ku munyezamu kagiye mu gihe ariko maze tuhere ku munyezamu bose babiri bafite imyaka ibiri urumva kabiri afite imyaka ingahe ibiri murenga sibyo gatatu ntuzaburangiza sibyo ariko umusimbura afite imyaka ibiri Omari nyingi imyaka ibiri Emabu bamuhaye imyaka ibiri sibyo Mediane Richard bamuhaye imyaka ibiri uretse nde uriya umukaseri wundi uri majyari sibyo ntuzabusoza sefu imyaka ibiri sibyo uzi ukituma ni neza abikora urumva Haruna wenda niba sinzi niba ari umwana wa Jacques umwe we ntabiri urumva uriya mwana witwa Visto ni imyaka ibiri rukundo ni imyaka ibiri uwo mwana abagayo imyaka ibiri urumva imyaka itatu urumva uyu mukongomani imyaka ibiri uko se sibyo Rayon Sport uzasanga ijya kurokita abakinnyi urumva bizabikeneye ni nkeye abari kuri benshi bafite umwaka basigaye umwaka umwe abantuza ba master aba kanamugire abashobora no kugenda niyo kugira ngo unyumve neza ngewe kugira ngo izo miliyoni 25 uko nabikora nashaka izindi nkagura icyateka ngo nshimishe imyaka ibiri nibuze muri atake ho nkazaba neza ugasiga rwango uwe zaba afite mwiza ni Kevin zaba ndwara nawe nabandi nzongeramo wenda urumva nababa flop nkabarekura urumva yego ariko ntabwo uzaburugura abakinnyi barenze abakinnyi batandatu sibyo mu gihe uyu mwaka waguze abakinnyi hafi 10 na bangahe impamvu tubivuga Faustinho
byagaragaye ko sector offensive irakenye cyane cyane n'ubwo ari gukena gahoro ushatse wabara ko nta muntu uriyo umwata kubundi akaba barababiri ikeneye umwata akabyo ku rwego rw'ejuru rero cyane wa mbere wa kabiri n'umwinga umwata akikeneye ntago ari wa wundi w'ubuntu nk'uyu we bari faringanyirije niba ringanyirije ugenda buntu acyarataza aho ngaho cyangwa se wa wundi bamubanze mu yame mbere ata naje gukibuga ni wa mwataka none ufite profile atari bya buryo gutaza chance ubona ye ubu wango cyo vuspo nibigiye kuvuga ngo izanye okwi wowe nawe ufite amafaranga aho ngaho ese Leonida ubikoze uwo mwataka kazana mwireke vuka mwongera undi mwaka aricyo bitwaye ayo ni amafaranga umuntu ushugunya banzu reba imyanya nzima uyashugunya gute se reka twinjire muri investment umupira investment ntagumutegura cyane Kevin afitana azaje none se for thing barinze gutegereza ko Rio de iba ariko bari bayafite barinze gutegereza ko yamaho yabanze kuri bayabonye uretse bayaguze mu mwataka aho bababaye bakareka uwa undi kahare afite umwaka uyu munsi uravuga ngo ije gusha ku mwataka kwa miliyoni 50 icya yego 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 imyaka ibiri reka twinjire mu myaka ibiri ese Kevin kari umediateri w'umwaka imyaka 40 w'imyaka ngo tutazanye kandi zincu udatse utagira ibitego bibiri muri sezo guru wa senkani uruta Kevin utsinda ibitego yego nani cyo turashyira none se nyine Kevin niba imuretse ibanze itere tuwasengani Kevin niba abona bafite ahantu amafaranga yasagutse sibyo babona bafite yasagutse va 20 ubona gusubira muri Kevin twinjire muri ya mafaranga Faustin burya nubwo wibwira ngo mabure baramwishyuye nawe baramwishyuye usigayemo hafi niba ari 10 reka reka ni 10 bamwaye miliyoni imwe yo kuba yifashije 10 harimo n'abandi rega bafite amasheka aho ngaho abo bari shari nabo baracyafite utundi tuntu bakibaye niyo mpamvu ubona bakibabereye nujya kubishyura hashobora ahubwo gusigara za miliyoni 20 ugiye guha muyi arizo zonyine zise arizo zonyine zise kuno n'abahemba ukwezi kwabo kwa rarangi bamaze kwezi mu nyito uramuha miliyoni zike banamaze n'ukwezi mu nyito zano ndasura abahemba eh uranabahemba kandi nako batwara munsi ya miliyoni 40 ko ni ikipe igiye gusoka abagore baravanani mafaranga uramenye Fidele rwose dore nkugira inama iyi nama tukugira banzu higa umwataka banzu higa umwataka bya 20 bya 20 bya Kevin ndi kumwe namwe ijana ku ijana ku mwataka cyane ahubwo ukomeze muri ya programu y'abafana niba zitaruzuye ukomeze bagakanda kanyenyeri bagakanda ukomeze campaign uyishimangire ukandisha kanyenyeri bareye umenye ko Kevin yanyu mutaruzuza ariko Kevin niba mwana mugeneye amafana nibigume gutyo agurwe n'abafana amafaranga yanyu yabona iyo nayo yaba ari option nziza nabo abantu bagiye bakicara iruhande rwa bavuga ko ikijyana aya batarata bayatayisha gure Kevin ibyo bintu rero ariko wowe urwane no kuvuga ngo umutoza reka kwitwaza ko nta mwataka afite utangaza ajya amaze kuba umureyo ushaka ubundi gera yarayibwira gata atabataka mufite barahagije nibi ariko yari ngo na phone nawe neganye ganye niba natari ubwo rero gahundi hari nubwo ari iyo nama mujya gahundi hari ya mbere niyo ya Kevin nyine niyo gusesagura hanyuma niyo gusesagura niyo ko ari gusesagura emera ko ari gusesagura umutungo gahunda ihari ya mbere niyo gusesagura wowe ugabaye yo kugubita ibintu wowe no kugubita ibintu icya mbere nemera Rayon Sports ikeneye umwataka iyo niyo kugubita ibintu zose nicyo cya mbere kimwe munziriza arizo zose Rayon Sports ikeneye umwataka ko ikangura kugura Kevin babanje ko bagira bakabanza bakiga umwataka ubundi bakabaye banubahiriza ama ubusabe bwa Robertini Robertini yamaze kubatangariza ko icya mbere abonye nta mwataka afite rwose Rayon Sports mwataka ibyo ngo babirimo none se babirimo babirimo kandi bari kuvuga ibya Kevin babijyana hese ibya ako ni kamwe sikomere yose avuze tugende gahunda zose tujyane ku bindi nyine turi gucisha mitoroje iyo cya twa chance cya Kevin twa chance bakavuga bati uwitwa Mitima Isaac ikipe igiye kumubona mu mafaranga ni 20 urumva 20 bakavuga bati ayo mafaranga turayungunganya n'andahari dushaka umwataka karahabutaka andahari ye ni akwiriye ayo ngayo bazaye bare ayo yose agiye kuri Kevin ayo bazaba yabare bayahe Kevin nyuma sibyo ariko babanze bare ibyo umwataka reka je nabikwemereye amakuru je nguha nahari umudefenseur yagurwa iki turahuza umwataka uyu munsi niwe wambwira ngo amafaranga yose yavuye muri ariko fari ganye ganye nawe niba bose washoboye nawe bayamukubita senkani nuri sisi umwataka mwiza rata Faustin leo ni dase mukanya kubwiye ibintu isugenda gusubira rata Faustin nanjye nk'uko ubivuga naho amafaranga yose yaba yabonetse akagura umwataka muzima azagaruka ntacyo byabikora ibyo ndabyemera nk'ubu mutanze igitekerezo cyiza ute se Kevin abafana niba bamwishimiye bakomeje icyo gihe nacyo bari watangariza ariko banze urwane no gushaka icyataka rwose kugikira icyo ari cyo cyose Rayon Sports ivuga iti dufite umute
Rayon Sport abafana nibaza kuri stade muzabona amafaranga yo gukemura utwo tuntu. Nubundi ni ikipe z'Iburayi yarigeze zongera umukinnyi hagati muri sezo. Niwe na APR bazaba yakiri bayamuha. Ubwo nabyo byose. Uwo guza umwataka ugatsinda Marine, ugatsinda Amagaju, ugatsinda APR. Nababwiye ni muhireke bari bamugura. Nababwiye ni nubwo tunenga APR, tuyinenga nubwo ndavuga ku ruhande rwa TAC. Nuko ari ku ruhando mpuzamahanga. Ariko shakisha nibuze umwata kugerageza umwe muri bariya nibuze ugerageza kujya ku kigero cya bariya ba APR nibuze cyangwa se Victor Mbauma umeze nkabo ujya kumera nkabo kuko iyo ari nibuze iravuga iti turabafite nubwo wenda kurwana umpuzamahanga batabahagije ariko ndakurahiye FAR nganye niba ari Nyanga niba baragiye kureho nita niba baragiye kugura Elijah miliyoni 40 sibyo ko rwese bari bameye no kuzishyiraho wenda bigapfa ku munota wa nyuma perezida akabivamo ariko rero agiye kuyarekura rero natekereze ku rwego rw'umwataka muri uwo mujyo wa Elijah rero kuza n'umwataka ngo tuzamuha miliyoni urumva ngo ahembwe umushahara ngo ariko tumurebe nka bya Paul Gomez bya Kamara sibyo bya FAR nganye utaruzi yari genda urambagize umwataka uyishyure Wanyawe. Icyo nicyo dushyigikira. Kandi umutoza ngo manager amuvita urabizi. Wakala afite umwataka. Afite umwataka. Ibyo byo simbizi. Ariko atari babo babungira. Na kazi ke. Batsane jumo nibaza nyese. Robertinho nawe ashobora kukwesa. Arimo nakwita mfite umwataka. Manager ko si manager we. Ibyo nabyo babigendemo. Manager we. Ibyo nabyo nanjye ndagushyigikiye babigendemo neza. Oya Robertinho afite umwataka na manager we. Kuri kokereza gutya. Interview zose irirwa ririmba ngo afite umwataka. Mutoza zimwavuze ngo mumwere ugari. Ejo twavuze ngo uri wape. Ari manager w'umukinnyi. Mutoza mwe rugari ejo ndyo mwambwiraga mutoza mwe rugari watubwiye mu winga nkari kibanda niba n'umwataka rukiri kibanda seve igaragara hari abyigaragaza uwo muntu umuguze na nyine mutoza mutoza zabazanira nde mutoza kari jisho rye ibyo simbye kaye gwera iki Wacha mwabwira gaper ngo iki nibiki? Mutona mwa kuvuza bo basande James. Nibabaza. No, no, mutona bo bazanye. Dikomeza bo bazanye. Ndabone dicho bakipe. Mutona afite umwataka we, niba mureka muza. Nibyo, arakenewe umwataka hata. None mutoza niba mufite. Oya na mutwe. Niba namwerekane heza. Ariko atazamuzana rwihishwa. None tugize nibiki. Uya nuwe. Abanza muvuga. Nubu ngubu afite umuwinga amaze kuvuga nawe. Cyangwa kijyane mu kibi no. Milton baravuganye. Uwo nashyira. Umukinyiwe. Wose ari kibazo urumva urumva na umushidikanya ngo niwe bavuganye na ubwe niwe bavuganye na ubwe na Robertinho barabanye muri Vipers ari kapiteni we ariko ibyo byicyataka ariko n'umwataka bitu wewe akweza Cameroon cyangwa Wakara ugasanga n'uko Wakara si manager usi manager we bashobora ko byamaze kumwereka CV yacu Kizo kimene nchundu. Nasenyazanye. Oya oya. Bondi mboni ni amuzanye. Mutangaza na muza na fite CV. Oya vuleho ndanyazanye mbondi. Sarupongo. Chris mbondi. Ako sarupongo. Na sarupongo ni amuzanye. Ni byabaye byiza. Ya bira bya sarupongo byari byo gutera igice. Mbondi na. Mbondi se niyaje muzima. Bari ya bari bya rukugerageza. Mutangaza ni tuvuga ngo umwataka w'ibihumbi 50 cyangwa 40. Numwataka. Ahubwo ku mwataka w'ibihumbi 50. Umwataka kuri 50. Bigaragara. Nyina na Faustin yakubwiye ati na 70 babonye wakwemera ko zitanga ariko rero uca utanga ubu mutanga sa coach na manager uvuze ngo rikibanda guca amafaranga ufite uwashidikanye ntago washidikanye ko bitega bimariramo erega umuntu wese abantu baba bamubonye kuko statistics ziba zibigaragaza ariko apana wa wundi ugenda ukihisha wajya kuri Google ukabona ntaho yatsinze Nathanael Nathanael uwo ngo bakagura ngo yaguzwe ibihumbi 30 Nathanael batubwiye ngo ibinyamakuru byo muri Gabon n'ibizi kwandika cyangwa wa wundi wa cyangwa wa wundi wa ya cyangwa wa wundi wa ya indi ba 99 cyangwa uvuye muri check mu cyagatatu bakabwiye ati ni cyakabiri vutsa kabicokoreza hano twasanga dusanga ni cyagatatu rero abo ni uko bitondera ariko mbere na mbere Fideli mbere abantu bikuyobya Keve aze kuri shuwa ya kane konsantrasyo yose reyishira ku mwataka none se mitima kwa mugurishe umudefanseri baramusimbuza oya hajyaho umwana umwana se we bari hirwa abanze nabo mutaka uri umudefanseri w'umunyasenegali se we ntahari none se bandi nabenzi bamwamara kuri tumba baramugwira ubuntu baramugwira amafaranga y'ubuntu barahendutse urumba yagajya munsi 20 afite CV ku 15 nibyari yagajya munsi yuri ya Omar yinge ntabwo yajya munsi ya Omar yinge defanseri niba mutima agiye biraba nawe agomba gukina biraba obligation yo eh yihutirwa kandi nubanga uriya niwe waje niba yaraje rero nawe najya munsi ya Vendi ku Omar yinge afite CV ya Omar yinge inde Faustin uriya waje umunyasenegali niba bamubaze nyine ubwo byaba ari amahiri ariko bya none hari ikintu bari bamuha oya ntaro kito aba ntabwo baraye bahamafaranga aya ni gusugusu yitwa nde
kusubusu yitwa ndikese nake konomba kiri muzasubira niba ninza katu ebeneza ntako urumva ariko ikintu kitwa Rayon Sport urumva yamaze Diagne Diagne ndi yes yes eh icyo cyata ku bundi cyagakwiye kuba kiraza kikakina no kuri mukuru deye I'm not sure if you're going to be able to get a chance. Tansiyo cyapita Gberverch gicora kuzakira iyo kipe yitondere niba peri kubwira ite twifitiye Victor Mbaoma byamunanira tukagiramo Mamadusi aho ngaho icecekere nushaka nutajya kwisoko ziragutsibura wumirwe ayo sigari giye kugura giye kugarura Chabarara Tansiyo nabyo mu byitondere muri kumva ngo aracyaje ariko Chabarara ashyiramo igitego n'ubwo ndi baguze Chabarara njye buryo umuntu ushyiramo igitego uherwa araze cyo muri sigari turaza nyine Rayon Sports yamuguzeyo Sinon sport yaguze Chabarara. Fabrice nawe ngo yakangutse byakangutse. Yagaruye igifurumba kije. Siko ntacyo bivuga. Umuntu araza ni cyataka. Cyakaka. Rayon Sport yaguze Chabarara. Kandi nyina ari wa Sigali. Oya. Ese ni ihame. Narangije. Ni bamutwara se. Oya, bana giteke ko vuga ngo Rayon Sport yagura Chabarara. Ni wa Sigali mwabantu. Nase ni kwa cyitaje muri Rayon Sport. Rayon Sigali afite contrat. Ne shako ndi mwataka ufite ufite imbaraga riga. Ariko ni umukinyi uzi gutsinda. Abitsinda se ntiwavuze uyikira fire. Baba babaye benshi. Mutangaza mvaje nkubwiza ukuri Chabarara nje namukuru. Chabarara. Oya rutabenshi. Chabarara. Kimubo wagura. Kuruta ibyo bya Robert keretse niba Rayon Sport ifite amafaranga ivuga ngo iraza n'umwataka. Tuzi muri championnat runaka uvuye nka Cote d'Ivoire abishyira fire. Nibi bibi by'abanyasenegal kuri Czech Republic. Nibi bu wa Robertinho ari bukura avuga ngo ngiye muri Uganda ndaza n'umwataka mu gacipe. Karaho ngaho aha na birasaba kwitonda nawe no kwitonda birasaba kwitonda kandi na championnat zigiye gutangira kuhangura abona rutayizamu karaho butakutaraguzwe ugejeje zisaba utaraguzwe nabyo urabyibazaho ako cyari kibanda subaye yashyizeho kweri ariko umenya warakije ndacyemera cyane oyo none zireba umuntu kuva mutangazaji akimutubwira waragenda kugasanga ibitegara bitsinda oya tansiyo oya nange ho nange nashyize akimutubwira ni wameraka ukajya muri championnat ukabona yatsinze ibitego 7-8 oya muri Sekafa arakomeye Sekafa kabikwereka akagicuti yahura na za yanga kazitsinda tansiyo nange aho nase ntinyama Oyira yarisobanukiwe. Uriya we ni numwe rero ya peri yohereje muri Zambia nimba henyine yandiye giye muri ape y'umureyo. Hanyuma rero aperi irakina na Rayon Sport irakina na Mukura mu mpera z'icyumweru mu munsi wa Mukura wo kumurika abakinnyi bayo bashyize nabwo niba akinnye ku munsi wa Rayon Sport de ikina na aperi oya Mukura wo nyine Mukura akinnye ku munsi wa Rayon Sport akinnye na aperi nyine akinnye na aperi ku munsi na Rayon Sport efite Rayon de yari efite Rayon de ubwo nayo izakina habaye Super Cup ubwo rero Mukura irakira Rayon mukizwe Mukura Day kizaba kwa gatandatu Mukura yavuze tireyo rero ngwino nubundi turaba turanye mwana wa mama dukomoka mu ntara y'amajyepfo burya hari n'abamukura ariko Rayon Sport nayo yari ikeneye aka gakino yisigira n'amahirwe korane rwose
nkuko twe twabivuze tuti Rayon Sports ntabwo yasoreza kuri azamu gusa tanga azajya ati bakwiye kujya gym na guterura ibyuma yari kene akagakira kuri zategera Rayon mbese n'inkibi bya Simba baba bakinyi bariyo nta misiyo bazasaba yo kugihuye okay ngo nyine ni nkuko ikipe yajya muri match ya gishuti bisanzwe ariko izategerwa bayigaburire nuko Victory Sport Elwazir ubundi nayo ni isiri mure kwamaganya ujyana Shabara na wawe ngo zatuma ibyo roze itafari bisenya oya ibyo kwari ibyo kwari ibitekerezo byanje nunda bafite ibyo ntabwo ari hame ngo tubone baranyamaganye se nawe afite uwo yifuza afite umwata kare yose ubu byamaganye mukura day rero mukura nayo ngo irerekanama abakinnyi abitwa bagasunzu ni bari gasunzu abonye arikije ngo bazanye eta ngo Alonso ngo baje kuyes burudoza aba cyane cyane ne cyakatire pura ni wande bashi cyane cyane defanseur ako murukura na yirimo irarundamo aba defanseur ukuri nashaka igikopere ariko ni ukuri jaba babazirya n'izo urambwe ugoza mu defanseur mu Senegal uzanye n'ikindi uzagiye wicyatse kije ni mukura mukura akoze garafi uzanye bakita ngo Chita Alonso Bichoka Bordoza Mukura yakoze grafike isekeje iriho ibirango byose bya Rayon Sports y'abakinnyi ariko reka nkubwire ngiye Faustino namutangaza oya bari mu bucuruzi nta kindi kuduruza udacururiza udacururije kuri Rayon se waburi mu bucuruzi ugaragaza ugomba gucururiza ku ikipe mbivuze ndaha ngaha abantu bayisereje itindura ikipe nzongera kugirira impuhwe ngo umukinnyi yayireze muri FIFA bagenda bagenda bazirega bazitatamure umuntu ubundi wagira ngo abayobozi bazo niba bashaka ko zishaka zizakubwaho n'amanota nitu shaka zizakubwaho n'amanota niba shaka bazimanike no bazimanuye no mu byiciro bya karindwi wazigira inama zingi zabaga banze kuyumva nagiye nzigirira impuhwe ariko maze kuzibona ko nazo zitazigirira ndatangara cyane iyo ngiye mu myitozo y'ikipe ugasanga harimo abanyamahanga 15 bose nta wuhamye kandi ukumva ikipe zirashaka kubasinyisha abeze muri Ferwa Fakida de Karara mu bari bazakina yiri mu biki kitabwira amakipe nabyo ngo ntibyakabaye birenga kuri ujye unyumvira ngo uwasanga ni icyemezo cyarafashwe ariko ntibagitangaza amakipe akajya ahubagurika agakora ibyo yishakiye kandi icyemezo kikazafatwa ku munsi wa nyuma ubundi amakuru nari mfite ko ngo bitarenze kuri uyu wa gatatu nibwo icyemezo cyari gufatwa cy'umubare wabiyongera reka tutegereze ko bitari burenga muri Ferwafa abantu babo bakavuga ngo mubibaze perezida